abantu bajye bavuga bati amakuru ya Rwema bite amakuru ye nyine uwambaje wabanje kubaza ngari he ntaga ari nyine arafunze nkuko biri ako uko ari ameze neza harabo numvishe bibaraguza abanyine babagiye bagiye kumureba bakavuga bakusivuge bakavuga bakajya bakanavugishwa nyine bakavuga ibintu ubona bafite ibyo bashaka nk'inyungu ariko ngiye mpamvu nakoraga ikiganiro mbaseka nuko mbanze ko hano dufite ukuri kurenza uko wabivuga nubwo wenda yego umuntu yemere kuvuga ibyo ashaka ariko babise bitangaje ko umuntu w'umugabo avuga ibyo ashaka umuntu w'umugabo ntawe mentionings kubivuga atarigeze atera intambwe avuga ngo agiye kumusura wenda arebe akavuga nk'ibyo bintu ku muntu mbese ku maraso yawe umuntu muje amaraso akavuga gutyo ni muri kuri wowe wumva nta gikomere bigutera kuba umuntu wumva nyine umuntu avuga ngo wenda Rwema arafunze cyangwa se iterwa nuko mbivuga sibyo si ntabwo ari ibintu byo kwishimira warangiza ukumva umuntu ari hanze arimo aravuga ati ngo ngakingaki ngo yajya kikuzimu ngo ibintu byose ngo imitungo yose afite ngo yayikuye ikuzimu wumva umeze ute nyine ukumva umuntu avuga ngo ubwo ugiye gutubwira ukimara kumenya amakuru y'uko afunze ubwo ni iyo shusho ugiye kuduha nyine uko byari bimeze yari nyine twari turi hano mu rugo n'ubundi nk'ibisanzwe gusa kubimenya abenshi hano mu rugo ntabwo bari bahari hari hasigaye twebwe nyine yari saa yine z'ijoro nibwo nyine twabimenye kubera ko twagiye gukingura reka nongere mbasuhuze nongere kubifuriza ibihe byiza cyane wowe wakoze subscribe kuri channel ya Rwema Solutions nkwifurije amahoro y'Imana kandi wowe udukurikira uherereye hanze y'igihugu cy'u Rwanda by'umwihariko nko abantu baherereye muri Canada nigeza ko abantu benshi bakurikira Rwema Solutions niho baherereye mwese ndabasuhuje cyane abantu mwakoze subscribe ntago namwe mbibagiwe nta nubwo nakibagirwa kubashimira mbabwira ko kuba mudukurikira ari iby'agaciro cyane uyu munsi rero twagarutse mu kiganiro nk'ibisanzwe nyine nk'uko dusanzwe tubibagezaho ariko nanone niba nawe utarakora subscribe mbere ko kino kiganiro kirangira reka ngusabe kugira ngo ntucikwe cyangwa se ntuze kubyibagirwa hanyuma dukomeze tugere ku ntego yacu y'ibihumbi 20 by'abasubscribe nk'uko twari twarihaye intego muri uku kwezi nubwo mbona gushoboka byo bigoye ariko urugendo ruracyakomeje kuri kamera rero ndi kumwe na Aline nk'uko mubona imbere ya kamera hanyuma nanjye nk'uko mumaze kubimenyera ntabwo uyu munsi ntibwivuge uba muri telefone hanyuma reka ntangire nakira Aline mubaza ngo umeze gute bimeze bite meze neza warindije watumye nyine dukubagana ibyo byose nzabishyiramo kugira ngo videwo ibe ndende hanyuma rero nguki reka twigendere ntacyo ubwo udahari igiti n'ikimuguri warindije hanyuma ndashaka ko twiganirira kuri videwo hano hanze imaze iminsi ngo harya yari iri kuri hehe nyibutse yindebere umbwire hanyuma ngire ikintu nivugira ntekereza ko videwo nabonye kare niyo tugiye kuza kuvugaho uyu munsi ni videwo nabonye ivuga kuri Rwema ni abantu barenze umwe bayikoze ariko ntawe ndi buhutaze nyamuneka reka turebe ese iraho kumbira aho reka nangire ngiye nisomera comment zo mu kiganiro twakoze ejo hashize ntabwo byaribwe cyane ariko hari abantu bagiye baduha comment sibyo ngiye ko umuntu wese uteye comment ku kiganiro twakoze ngomba kuzajya ngira nte ngomba kuzajya nyisoma kugira ngo abone ko twayibonye buriya hari umuntu wandika comment kuri YouTube
akazajya urara bya kigari ari ikindi kigari rategereje kumva uko babivuze agahewa urumva rero nje nicyo ngisomera kugira ngo umuntu ajye agira n'imbaraga zo kugira ngo nyine utahe ugira tere na comment buryo ni ikiganiro twe twakoze kivuga kuri Sabe icyo kiganiro yakoresheje abana umwana ngo ibiki n'ibiki twavuze byinshi ariko harimo uwaje yaravuga ati ngo ngiyewe mbona ikibazo suko bakoresheje umwana kuko nabandi barabakoresha ubwo yavugaga bamwe twavuze ngo ikibazo ni ibibazo bamubajije by'abakundana birenze ubwenge bwe nibaza ukuntu ikibazo kirenga ubwenge bw'umwana kandi bakimubaza akagisubiza kitaramunaniye nyine kuvuga ngo kirenze ubwenge bw'umwana ahantu umuntu aba bipimiye si mazi uretse ko njye ntabyemera wenda njye kongera ikibazo nabonagamo hano ntago ari uko babajije umwana ibibazo ngo bimurengeje ubwenge nkuko babivuze ahubwo ikibazo ngera kibonaga mu kuba abantu bafite ubwenge ubwo bafite ubwenge mvuga ni umunyamakuru na nyina w'umwana mvuga ko bafite ubwenge ni uko baburusha umwana bakoresheje ikiganiro ari bo bantu bapanze gukora ikiganiro kandi papa se ari umwana n'ubundi urumva hanyuma bakarega umunyamakuru akaba ari ujya mu muririmbo kandi yari kumwe na nyina nyine abantu bari bafite ikibazo ubwo wenda niba nzasubizwa simbizi urumva hanyuma rero hano hari comment imaze amasaha 5 ariko iri ku kiganiro cya Rwema kimaze nk'imyaka ingahe kereka ngiye kukireba ariko kimaze ikiganiro cya kera cyari live shobora kuba ari icyo nko muri 2019 ntabwo nayisoma ubusore bya bihuriye abandi baje barakubwira ngo kuraje ndi ari kubaza ngo Rwema arihe ibintu byo tuje kuvuga rero hari uwakoze replay reka tuzamukuntu warusetera komeza rwa ati Rwema afite agakobwa keza bashaka bavugaga shaka dore bavugaga hanyuma ntekereza ko nizi comment ndi kubona ku biganiro twakoze abantu nyine abenshi mbona hano abaje bakubwira ngo urasa neza ibintu nk'ibyo urabashimiye si byo hanyuma rero mbwira cya kiganiro ngo kiri hehe kuri ya cano uyivuga hano hari umuntu wambuje ati ntimuzongere kuvuga ibyo bicano bica iyo myanda nanjye ubwo narabubashye sinzongera kubivuga reka nzigere gutyo abantu baze kwihangana hano indi video isohotse oya yari hari iyo imaze iminsi 5 hari imaze iminsi 5 nyerekana uzo ndebe ukuntu iriho ndebe thumbnail iriho hanyuma uko se ubona ubishyira bakabibona batere ukuntu imeze yego ayibuze pe kandi ko nazijya gusa ake nayibonye ntabwo ndi bushyiremo amajwi nk'uko pe nabo umuntu aramwumviye wagize gutya akambwira ngo sinzongere kugira ute gukina amajwi ngo namamaza bino bintu rero hamaze iminsi abantu batubwira ngo batubaza bati rwema nyine ukabona ibintu byarasakuje basaba kumenya amakuru ya Rwema kandi kuko muri comment imaze gusoma ko hari umuntu wavuze uti undi amakuru ya Rwema Rwemari urumva ubwo bagabo nabo menya sinzi ahantu baba iyo umuntu aza abaza ngo arihe ngo ntagomba nzi icyo abashaka kuvuga nyine ubwo bahita bumva ubuze ikintu umusubiza umuntu aza kubaza ngo uri umukobwa kandi abibona ngo nyine mba ni uyu nguyu nta makuru afite ariko agenda ku mihanda cyangwa se agendewe no mu biganiro byose twakoze ntekereza ko azasobanukirwa
hanyuma rero abantu mwakomeje kugenda mutubaza Rwema ntekeza ko iki kiganiro n'icyo tuje gukora tubabwira amakuru ya Rwema duhera ku guhera mbere igihari kugeza kuri uyu munsi ibi byose niyo mpamvu ndi kumwe na Aline ngewe ntabwo iki ntabwo mwabimbaza ntabwo njya amakuru yose nagira gutya ngo nyamenye kurusha mwenewe sibyo ari numeze ute mbere ya byose navuze menshi meze neza ndashima Imana hanyuma abantu bari kubaza ngo amakuru Rwema urabasubiza iki abari kubaza amakuru cyangwa bari kubaza ngari hehe ubwo byose kimwe ibibazo ngari hehe ngo ntekereza ko abashatse kuvuga ngo Rwema ari he cyangwa se amakuru ya Rwema mujye mutubwira amakuru ya Rwema ibintu nk'ibyo ngibyo nyine bategereje ko niyo mpamvu nifuje ko dukora iki kiganiro dutuje ni nayo mpamvu ubona twakoreye mu nzu uyu munsi twadusanze tuhakorera ariko tumaze iminsi turi hanze turi kureba ukuntu ibintu by'ibimera bigiye bimeze ukuntu urumva hanyuma rero abantu bagiye bavuga bati amakuru ya Rwema bite amakuru ye nyine uwambaje wabanje kubaza ngo ari he ntago ari nyine arafunze nk'uko biri ako uko ari ameze neza nyuze yo kumureba nagiye ubwo uyu yasanze ameze neza ibyo twaganiriye araho araho arabakumbuye cyazi icyo cyuzi nicyo mubwiye niki namubwiye ngiyeyo kijyanye na cyano se umfasha ko wamubwiye cyano se ko atari bari kujyanye bari ugiye kumureba wamubwiye kimbira nk'akantu wenda katari imyenda bitari ibanga nk'akantu umva wamubwiye umfasha kumubwira wenda siko mbitekereza naza nabwiye ngo nuza tuzakora n'ikiganiro akubwira ngo ukirebe ntabwo yabyanga nyine ntabwo yabyanze ntabwo yabyanze igisubizo nyine yagusubije yarambwiye ngo ninze nyine tuzagikorana abantu biragoye gutanga amakuru kwawe ubundi rero wowe niba umuntu akubaje gutyo guhaniriza umuntu ntabwo iki kiganiro kiba gihindutse interview kiba bibaye interview nk'aho kubaza ngo wagiye gutya byageze gutya kandi njye umbajije ngo gutya uza gutya ngo tuvuge uza mu kazi bwa mbere uza mu kazi byarimeze gutya mbere byarimeze gutya mbanje gusobanura icyo gihe rero nibwo uri gusobanura nyine ibintu neza ariko nikubaza ngo gihe baravuganye mwavuganye iki mbese yabaye interview ntabwo biribuze gutuma abantu nyine abantu barayongera bakubaza ibindi bibazo ati nta kintu tubwiye ahubwo ngiye ni gusubiza ibyo uri kumbaza nyine ndashaka kutuganirira mu magambo arambuye naragiye ndarukana mu rugo umva gumeze ute mbere ya byose ubundi mbere ya byose umenya ko ujye kumusura amakuru nyine yabamenye ryari umaze kubimenya muri wowe wumva umeze ute ni kuguha detaye ukuntu uri kugenda usobanurira urumva wumva umeze ute hanyuma witeguye wumva umeze ute ugerayo wumva umeze ute nyine mbese uraduha ishusho iyo shusho yo guhera umenya amakuru yuko uzajya kumusura ishusho mbo reka duhere umenya ibyabaye sibyo umenya ibyabaye uko ngo niyo shusho ugiye kuduha hanyuma numara kuduha iyo shusho wenda wazatubwira uko kumenya mbere ko none avuye hano haragiye ntakiri hano ukoze ibiganiro wenyine numva ari ibintu byinshi tugiye kuganira bitumye ngiye kukubaza kandi wari watubwiye ko ugiye kutuganirira none tugeze kuri kamera uranengushye ugiye kukubaza kandi atari byo twapanze ubwo ugiye kutubwira ukimana kumenya amakuru y'uko afunze ubwo ni iyo shusho ugiye kuduha nyine uko byari bimeze yari nyine twari turi hano mu rugo n'ubundi nk'ibisanzwe gusa kubimenya abenshi hano mu rugo ntabwo bari bahari yari hasigaye twebwe nyine yari saa yine z'ijoro nibwo nyine twabimenye kubera ko twagiye gukingura intuza nyine
Ego. Nyine tubarasiwe. Ntabwo ari witwaye. Nyine tubyibaza ko mbona abantu nyine urabizi nyine courage zibita ziba zabuze mu bantu bona abantu badashaka kuvuga. Ako nyine baratubwira. Bakibivuga intege nyine zase zicika. Nerije bi yade. Uhita wumva nyine ibintu byose utazi ukuntu bimeze. Niba ari na telefone wari ufite ukumva nyine n'imbaraga mu kaboko zabuze. Ukumva nyine imbaraga zabuze mu kaboko zifata telefone. Nyine ubundi hari ikintu kiba. Usembwe ukabura ububabara. Ukabura uburira. Nyine ukabura ukuntu bigenda. Ukumva nyine ibintu byose ntabwo uzi ukuntu bimeze. Cyangwa se ukumva ushaka kugira ngo. Byonyine nyine kugira wumve ko ubwenge bugaruka. Nayo nyine ko byari bimeze kubimenya. Narabimenye intege zose ziracika n'umuntu yakuvugisha nyikumva ntushaka kuvuga ukabura imva abantu wenda ntibaruka muri rya yata baha neza akabura n'ukurira aho nyine turabyumva twagiye birarangira nyine kubyumva birarangira hasigara kubyakira nyine kadahari nibwo nge ntabwo nahise njya kumureba ubundi nazaga gukora ariko nyuma gatoya nibwo nyine bambwiye ngo ndajyayo nyine wenda turihuse yego ntacyo hanyuma umenye ko ugiye kumureba amaze igihe atari hano kimwe nk'uko nanjye wambaza ndi umukozi we kimwe nk'uko nanjye wambaza ni nka sitori nanjye naguha nkimenye ko bigeze gutya byageze gute gutya ni sitori nanjye naguha ariko impamvu numva nshaka ko widuha ntumekereza ko ari we bikoraho cyane kuruta wenda ko uko ntago ari uko njye bitankoraho ariko wowe ntekereza ko ari we bikoraho ni we bikoraho cyane kuruta njye niyo mpamvu buriya nshaka ko wowe uganiriza abantu ukabaha amakuru ye bamaze igihe babidusaba sibyo hanyuma umaze kumenya ko adahari bigenze gutyo wabibonye urabyakiriye uraje turakoze mu gukora adahari dukorana buri munsi mu gitondo nimugoroba dukora adahari wumva gumeze ute ubona uri gukora mu mwanya nyine w'umuntu udahari nyine ni nkaho nyine kuza hano byose biba inshingano byose biba inshingano zanjye nyine kuba nyine adahari kuba niwe ataza kwicara ahangaha nyine wenda njye wenda maze nawe ahagaruke ni ikintu nyine cyabanje kumbangamira wenda nyine yarakoraga nanjye wenda nkaza nyuma nkakora ko bitari cyane rero kuhahora noneho bahita bavuga ati rero kugushyiraho ikintu bakavuga ati kiriya kintu ni wowe kireba nta wundi nyine umuntu hari igihe afata ikintu agishyira mu maboko yawe kandi noneho hano urabizi ntabwo nakwishimira buhari ntabwo bankunze nyine nk'uko bari bamukunze uravuga kugukurikirana bitera ikibazo kubona umuntu asize wenda ikintu gifite ahantu kiri tujya kuri pressure kuvuga ngo ko ari njye noneho biri mu maboko umunsi azasanga byarasubiye inyuma nyine ukibaza ukuntu icyo gihe byaba bimeze njye nicyo numva ikintu cyangoye nategereza ni yasize ibintu bimeze neza kubera abantu be batankunze naza akagaruka yenda agasanga barigendeye nyine nkumva ntabwo bibaho nkumva nyine uruhande rumwe nyine birababaje birumvikana ariko nyine nanone nkumva se ko nta kundi byagenda nyine ntabwo wajya guhiga urukundo mu bantu wenda batagukunda cyangwa bitabarimo navuga gusa njyewe nzakora ibishoboka ibyo nzashobora nzakora ibyo ntabwo ndi ku rwego rw'ubwenge bwe ntabwo mfite amagambo wenda we akomeye wenda nk'aho yavuga nk'uko bishaka nzakora utwange dukeya nyine nshoboye ntabwo nyine ni ukuri ntabwo nzahagarara n'ibishaka bizabibwe n'abana icumi ariko anaza azasange narabikoze n'ubwo byanze kurebwa ariko byarakozwe hanyuma ngiye kugenda ngendera ku murongo ubundi ntekereza ko icyumba cy'icyo kukikubaza nyuma kubaza yego hanyuma urakoze kuko ni imvune tuba tuvunikana wenda ntabwo ndibuze kukwirengagiza cyane
kuko tuba turi kumwe kenshi ariko nanone hari ukuntu uba wiyumva ubwo sindi mu mutima wawe hari ukundi kuntu uba wiyumva utandukanye n'ubyo ubunyereka hano hanze iyo ugeze mu buriri ugiye buryo amasoro bati mana yanjye ibintu byagize burya kaza kuko bikava ku mutwe kuko nk'uko uri kubivuga nk'inshingano aba yaragusigiye avuga ati rero ari dore rero we mbishyize mu maboko mu gihe ntahari urumva hanyuma reka twigarukire ku munsi rero ugiye kumureba tubwiye ko agiye kumusura harabo numvishe bibaraguza abanyine ngo bagiye kumureba bakavuga bakajya bakanavugishwa nyine bakavuga ibintu ubona bafite ibyo bashaka nk'inyungu ariko ngiye mpamvu nakoraga ikiganiro mbaseka nuko mbanzi ko hano dufite ukuri kurenza uko wabivuga nubwo wenda yego umuntu yemere kuvuga ibyo ashaka nta ariko babise bitangaje ko umuntu w'umugabo avuga ibyo ashaka umuntu w'umugabo ntawe mentionings uzi wavuze ibintu bitandukanye ibintu by'ibinyoma ari wo nabonyeje ubundi avuga amanjwe pe ikiganiro guhera ku munota wa mbere kugeza ku munota yasoreje ari ubusa ese nkibaza uyu muntu ibintu nizeraga amakuru reka bise ngiye akantu kose kasohokaga nahitaga ngenda kuri yarahise nkorana ni sabusikoro ebyiri ndamvaho nawe ati nakongera gukurikira ngiye kakubwire yajyaga atangaza amakuru nkavuga ati shakiraze umuntu kabisa aba yakurikira ariko ndebye ibintu abeshya ndebye iyindi bintu yahimbye byose nyine akabiteranya bikaba akabigira ukuri nahise yego ariko wa mugani wawe ntabwo twajya ku ntabwo twa buriya hari umuntu wema niyo ukunda kujya amubwira ati kwicecekera nyine guceceka buriya bihosha umujinya sinzi ukuntu bibiriya bivuga hari nk'igihe bagushinje nk'ikosa ukitanguranwa ujya kuburana urumva ariko buriya iyo ucecetse hari ukuntu byorohamo rero hari nk'igihe bashobora kuvuga nk'ibyo bintu ukabona yazanye ibinyoma hano tukabyumva ibintu byose yavuze by'ibinyoma wenda akavuga kwa Rwema nta buriri bagira dukora ikiganiro twicaye ku buriri uburiri si ngubu urumva kwa Rwema ntabwo barya tugahita duteka ibyo bintu ntabwo wazabivamo ni ukwiregura ubundi urareka umuntu nyine akatayanjwa cyangwa se akavuga nyine akavuga ibyo abonye yesi nshaka kurengera ngo ndakare bigeze kuko njye barandakaje ndavuga barumvishe buriya ijambo rikuriye ukaza kuri kamera ukavuga ngo narababaye urumva aho ngaho mba naguhamije uba wumvishe buriya ntabwo mba nakubwiye simba nakubahutse ahubwo ukuri kuba kwinjiye abantu batinya kumva ko iyo umuntu yumvise ukora arababara hanyuma rero umaze gukora wenda haciyemo igihe ukora hanyuma rero ubwiwe amakuru y'uko urujya kumusura wari uri mu biki icyo gihe wari kubwira wese uvumeze ute watekereje iki ibyo byose ntabwo wabikubwira ngo ufate gutyo yovyo nyine nk'ibintu bisanzwe si byo wari kubwiye uhita wumva mu gutwara ukuntu uhindutse ukuntu ntibitekereje wumvise umeze ute rero ubwo ugiye kuduha ishusho yo guhera noneho abo babikubwira kugeza ugezeyo nyine nabwo yari nijoro n'ubundi barabinyandikira twari duhari twese twari turi hano ariko nyine hari ukuntu abantu baba bari ahantu hatandukanye barabyandika barambwira ngo ejo tuzajyana ahangaha n'ubundi nakoba nyine hari igihe wumva ubaye ukuntu sinzi ukuntu nabisobanura ukisetswa ugaseka ubusa nyine ukareba utuntu tudasekeje bigaseka utuntu tudasekeje nyine hari ukuntu witumira hari ukuntu wishima nuko buracya urabyumva uzinduka mbere y'abandi icyo gihe uraba wahinze ubona nyine butari gucya nuko nyine turitegura turagenda tugezeyo nyine iyo ugezeyo urashyugumbwa n'ubundi igihe umutegereje washyugumbwa nyine nibwo yaje turaganira ndetse iyi ntebe ngira ngo ugeze urabubonye nyine bimeze bite we duhe ishusho ku buryo nyine nk'umuntu nyine ku buryo mu magambo uri kuvuga agerageza akimbura ikintu
Gona gaje ufite icyaka kibuganye. Yaraje ubaguma muri ebye utawiyumva ubu. Nicyo dushaka. Icyabantu bashaka buriyo kubaza amakuru nicyo bashaka nyine kukumva. Akindi. Ne yaraje baramuzana. Aradusohoza. Sindi kuvuga neza, ntabwo nzi gusobanura cyane nyine ngo ndavure. Aradusohoza. Umusuhuje muri wowe rero, wowe ku giti cyawe. Ibintu bije yatamutahana, ese wakumvise? Uhita wumva wamutahana da. Ni ukuri. Abarize. Abarize. Njyewe. Tubwize ukuri niba wararize cyangwa utararize nabyo. Ntabwo. Amarira yanjye ntabwo aba nyine ndababara ukumva nyine agahinda karaje wenda suka nahinduka cyangwa ugatumva suzi ukuntu umeze ashobora kureba ntabwo ari ibintu biba hafi yanjye yego twagiye hanyuma uramusuhuje turicara amakuru nyine turabazanye nyine turavugana ntabwo navuga ibyo twavuganye gusa twaraganiriye wenda byihariye ariko tuvuga no kuri cyane ambaza ngo nshingano naguhaye biti uri kubona biri kugenda biti nyine ndamubwira ndi kubona biri kugenda bigenda bizamo ukuntu niba narabeshye niba navuze iby'ukuri navuze ibyubona nyine niba ari cyangwa ari ukuri ukuri ubiza yego hari ubwo sinzi ukuntu gusa namubwiye ko bigenda nyine ubu biragenda sibye ko nyine ari gakeya abantu bawe baba bashaka wowe kuruta nyine ko banshaka arangire we icyo yambwiye yambwiye ko nagomba guhagarara nagomba guhagarara n'umunsi n'umwe buri munsi nyine ko nk'uko byari bisanzwe ngomba ku buryo nyine cano nyine itagomba guhagarara nyine uko byagenda kose nkomeza kugenda nkora hanyuma nyine yego amaze kubikubwira ntabwo wigeze unamubwira n'agakuru kari kuvugwa hano hanze ngo umubwire ngo bimeze gutya ntabwo byabura nabibubwiye ari naho byahereye avuga ngo ntitureke tureke bavuge ibyo bashaka ibintu bizasobanuka naza nyine ntihagire umuntu dukomeza kugira icyo tuvugaho cyane tubareke bihorere ku byo bashaka buri wese bafite nyine buri wese avuga ibyo ashaka ariko nyine umunyakuri aba ari nyirabyo nawe afite ukuri kwe wenda azaza akabaha hanyuma rero uratashye ari ukuntu inyuma ya kamera wambwiye ngo ngo wageze ngumva ngo nawe baragufunga uretse ko nagiye nanjye nagiyeyo ariko nagiye nkumva nabagerageje barapfunga nyine ubona bari bugufunge polisi yacu ati kabisa ndapfunga ubwo atangiye kwishaka agakosa cyangwa se uzi ko abari danje nyine wowe ufite ubwoba nawe kuri busigariye nuko nyine isi n'isi nyine baradutandukanya nyine igihe cyo kumujyana kiragira aragenda isi n'isi ariko bigenda nge ndi kwibaza ukuntu icyo gihe ndi kubyimajina ukuntu biba bimeze nyine ku mubyeyi wumva nta n'akarira niba amarira bamuvukiyeyo simbizi nta n'igitonyanga cyangwa sinzi ukuntu meze ndababara kumva nshobora no kubabara njyewe mbabaye ntabwo ndira ni ukuri ndabyagize bite kereka njyewe ubwanjye nifashe nk'abashangiye kurira cyangwa iyo ikintu igihe kiri kuba ako kanya iyo ndi muri icyo gihe nyine wenda cyaba kimbabaje mba numva nari buriri ahubwo nindira ngiye kureba kwanjye si njye ceceka ndarira nta nubwo wanyira buriya narize niyo mpamvu mbyihorera rero nkaba ati nubwo nta numva nshaka kurira ngerageza ku cyo narira riri butakare kuko nyine ngiye wenda iyo nyiri muri icyo gihe cyambabaza nibwo nirinda kurira ahubwo byarangiye ikintu cyarangiye niho nyibuka nyibuka nkaba ati ariko biriya nyine ngo njye nkabyibuka noro akaba ari wenda ndira ariko nk'iki kirimo ntabwo narira kuko ndize na mukanya nakumva kandi gakuru kabi nkongera nkarira amarira yanjye najya ahagarara iyo ndize narira mu gitondo ndira nkarinda ngeza nimugoroba
nyiri kurira nimpamvu byirinda rero hanyuma rero watubwiye imbere kare dutangira watubwiye ati akimara kugushira inshingano waravuze ati mana haki none ibintu ndabigenzana sibyo kuko wabonaga comment baragutuka pe nawe baraguha bene wanyu bakagutuka bakavuga hanyuma ntekereza ko wari umaze kumenya igihe giciye mugiye kumureba n'igihe yagendeye dukora sibyo wari umaze gukomera hanyuma urongera uramubonye arongera arabikwibukije arakubwiye ati ugomba gukora ugomba guhagarara sibyo nanone hari ubuntu ugiye kujya mbikubaza nanone ubu byumvise umeze ute ibyo byose wumvaga wenda ari hari ukuntu ari guhumuriza kubwira ati ndaje urumva kandi nyine n'umubyeyi ntabwo ashobora guhita akubwira ibintu byose ubwira ati nguri meze gutya ngo nagutya hari uguhumuriza nyine nk'umwana akavuga ati nimeze gutya humura sibyo hanyuma ubonye ukuntu bimeze buriya ahantu biryanira ni ukubatandukanya bavuze ati iminota yageze sibyo siko bababwiye igihe cyarangiye agahita agenda nawe mukagenda sibyo hanyuma wakibuka ko ari wowe none ufite n'izo nshingano zo gukomeza gukurikirana ibyo bintu wumvishe umeze ute sinzi niba ibyo bintu narabitekereje ko njyewe njyayo naravuze ati hari ukuntu tuvuga ati isi ni mbi wowe wumvishe umeze ute uhuza ukuntu ari wowe ufite inshingano ukabona ukuntu batagushaka ukabihuza n'ukuntu ubona nyine akiriyo numvishe naza no nyine kabwire ngende numvishe nyine wenda nese nanone narongeye ndatekereza ntago najya gutera gusa numvishe ukuntu byagenda buri wese nyine wajye wenda umureba mbere iwe numvaga ntagira ngamusanga niba bati tutari kundeba gutukudarekundeba urabona bizagenda bite urabona icano wakoza subscribe igomba guhagarara nyine numvaga abantu nabarakariye hari ukuntu wumva abantu babarakariye kandi utari bunabibabwire utari nyine babona uburyo cyo ubabwira ati si uwandeba cyangwa ukuzuza nk'icyo yasabye ntabwo nyine kubera ko nyine abantu bakora ibyo bashaka cyangwa bakakurikira umuntu bashaka none bigahita bibateye batuza gusa numvaga abantu bose nabarakariye hanyuma rero ntekereza ko icyo gihe wenda wabitekereje uvuyeyo uraje ngende ukumva nabuze nk'ibibazo mubaza bitewe n'ukuntu uri gusubiza hari ukuntu ubaza umuntu ugahita wumva asa kuri mita ugahita wumva buriya akenshi umuntu abaza ikibazo agikuye mu byo wavuze ariko hari ukuntu ubaza ngo ubite ni byiza nyine ugasubiza ibintu bihagije ariko wenda reka dufate inkuru ziri hano hanze sibyo abantu bari kuvuga ibintu bitandukanye kandi nanone buriya sinzi ukuntu umeze ngiye ngira ikintu cyo kubaza mbere yuko ikibazo ngiye kubaza ngahita nkisubiza ngahita numva biciye intege yego Rwema yarakubwiye ko ugomba kureka abantu bakavuga pe kandi n'umudamu niko yavuze sibyo aravuga ati iki ni igihe cyo ko umuntu wanga Rwema yishima nyine duha abantu bahabwa rugari kabisa sibyo ariko ntabwo nanone bikubuza kumva cyangwa se kureba videwo zimuvugaho ukumva wamusubiza wumva wowe icyo kintu yakubwiye wumva utazagiteshukaho ukavuga ati ntabwo nabura gukoraho n'akayiko kamwe n'undi yarabivuze ariko nyuma ndaza ndavuga nyine kubera hari uburakari cyangwa ntawamenya n'undi ndaza ndavuga ariko bongeye kugungamo ndavuga kanubahe icyo yabwiye ndacyuca ntabwo kibura kuba umuntu yakora ikiganiro ari kubeshya mwumva njye nahita nanamuha n'ikimenyetso cyerekana ko ari kubeshya kinahari pe ariko nyine nkavuga bambujije guhangana hari iturize hari videwo nabonye ivuga ngo yarasanzwe ajya ikuzima ni ikintuza ndashaka ko agira ikintu yivugaho ariko nawe nyine ahantu yagaragaye ko ari injiji yakomeje avuga ngo ifoto
kwenda kwereka ifoto katayerekanye se yavuze ko muri ribo bamama niba mamagara zaherekana ngaho so twabigenza dute wenda wumva wenda mbere yuko ugira ikintu uvuga kuri ibyo kubivuga atarigeze atera intambwe avuga ngo ngiye kumusura wenda areba sibyo akavuga nk'ibyo bintu ku muntu mbese ku maraso yawe muntu muje amaraso akavuga buryo urumva ni muri kuri wowe wumva nta gikomere bigutera kuba umuntu wumva nyine umuntu avuga ngo wenda kwema arafunze cyangwa se wajya arafunze reka mbiterwa nuko mbivuga sibyo arafunze yego sintaga ari ibintu byo kwishimira warangiza kumva umuntu yahanze arimo aravuga ati ngakigwa ajya kikuzimu ngo ibintu byose ngibi imitungo yose afite ngo yayikwiye kuzimu wumva umeze ute nyine ukumva umuntu avuga gusa sinzi gusa aba uriya wateye n'umujinya ni ukuri uriya mba numva adiri gutera umujinya se wamusubiza iki se wewe niyo utamusubiza uba wiyumva ute ah mba numva kunerise seme nta kindi numva ntabwo uyu munsi ngene nawe hariye kuvuga ngo nze kuvuga ngo usobanurire abantu ngo bimeze gutya na gutya abantu bari batubajije amakuru ubwo nyine Aline amakuru atanga nayo uko uburyo yatanga ni uko nta bundi buryo mfite bwo kumukirigita niko meze sinzi impamvu nyine nsubiza ntabwo nzi kujya mu mizi y'ikirwa ntabwo urakora umuntu ngo niko yego ntabwo ndakora umuntu njye numva mbajije nakuganiriza kabisa ikibazo kimwe nakikubarira nk'impapuro nka zingahe ku buryo ngo amakuru yose ukeneye ariko nyine ntekereza ko tuvuyemo umwenda abantu bifuzaga ko tuvuga amakuru ya rwego ameze ati ntekereza ko mubimenye sinzi ikindi kintu navuga kirenze nyine kuko simba mbabariza amakuru ntaba yababwiye ntabwo yababwiye njye nagiye no kumureba njya kumusura mva nta kindi kandi buriya reka twizere ko vuba asagaruka kabisa urumva ukamubona uhambuga nubwo nk'uko ukuri ukajya no hanze nyine buriya iyo umuntu adahari ukuri nk'uko nyine yabikubwiye ukuri aba ari kwa nyirimuntu ukuri ni ukwa nyirako umuntu yavuga ibyo ashaka mana yanjye njye yari ifite ubona avuga ati ndavuga nti cano n'igisubiro no kureba ikiganiro cyayo nahise mbireka pe ntabwo sinzongera no kureba ibiganiro kuko nahise mvuga nti n'ubusanzwe ibindi biganiro byose yakoraga bya bindi twamwemereraga njye burananga mu nkengero urumva mu nkengero ndaranga mba nanga ko inanjye aho nyine ko nanayigira nanjye ubusanzwe ushobora kuwusanga wari ufite mu nkengero utabizi nk'ubu akaba yaduhaga ibiganiro ukavuga ati oya reka ntegereze kanaka ntegereze ndebe ikintu abivugaho ibi navuze akaba ari byo nemera urumva ariko noneho bikaza gukubitarira kuri vito yakoze kuri rwema avuga rwema ndavuga ni ndumiwe ni ukuri kw'imana ariko ndavuga ni ubu aya ni amafaranga yo kuri yutube gusa uzi ko ahantu bitandukanye na yuda wagambaniye se ku bice mirongo itatu pe urumva kuko yuda yagiye kuko yesu yari afite ubushobozi yaravuze ati ngiye kumugamba rero bamufate ibi biceri bampaye ifeza 30 yesu kubera afite imbaraga ahita abaca amatongera abacike yigendere ibi biceri mbe ndabiriye ntugire mbabwire nti mwabikoze nabi arabacika mwongere mu n'ibindi mubazanire urumva cyari igihe cyo gufatwa kwa yesu yuda abonye ikoze ya mitwe yapanze abonye byanze aravuga ati musubirane amafaranga yanyu ntabwo yanapanze ko ntabwo ni ibintu ntabwo ari byo twavuganye gukubita umuntu ukamugira gutya wumva wenda we yaravuze ati nimumufate leta cyangwa urumva asabona hatangiye kuzamo ibintu byinshi urumva rero naba ni nk'abayuda umuntu ageze mu bibazo bavuze ati reka tupfe kwivugira n'ubundi naza tuzamubwira ko ari ibi byari showbiz ariko ibi bintu ushobora kuvuga ushobora kuza ugasanga bigize ute nabyo babigize nk'icyaha ntibyagenze gutya n'ikimenyimenyi genda urebe ko aha n'aha barabivuze
ibintu bya rudufaranga urumva kubeshyera umuntu cyangwa se ukavuga ibinyoma amanjwe giye byita amanjwe kwanjwa ukanjwa uvuga ibintu udafitiye gihamya kugonekereza kuri umuntu ni ibintu yavuze ngo yumvaga ngo haje ngo n'umuntu ngo wambaye gutya ngagira gutya ngagira ibyo ni ibintu wabwiwe cyangwa se niba utarabibwiwe warabyihimbiye kugira ngo ubone views ni heruka kugaragara urumva ntabwo tugiye kwemeza ngo tuvuge ngo nagihamye dushaka cyangwa ngo twereke ngo niba vuba ngo ntabwo turi ngo ntabwo turya ngo tuze kwereka turi ku meza vayo hano tere intambwe uze hano ureke kuvuga ibintu utazi uhagarara uvuge ati njye narabyiboneye ntabwo barya n'amafaranga njyewe bariye saa sita njyewe yabahaye ibyo bintu bivuze ntabwo baza twagucira kuko baba uri kuvuga ukuri ariko mu gihe uvuga ngo ntibarya utaranagerayo utaranagwa n'amazi yaho uri incaswa pe nta hantu utandukanye n'azangirwa abapasiteri ziri hano hanze zivuga ubusa numva genda nanga njye ngize nk'iyo duhura umuriro wakwaka ntiyankubita icyo ni icya mbere njye navuze umuntu uzaje ko tuburanira mu bintu by'imana azaze tujye mu buzima azave mu bintu by'ibyanditswe tujye mu buzima icyo gihe nzamuzibya ubundi bibiliya iravuga ngo ngakanwa akazibe ngo muzibishe ngo izo nkozi z'ibibi ngo gukora neza kwanyu urumva reka twisoreze ariko nyine mba nsorejeho nananenga izingirwa z'abapasiteri cyangwa se n'abandi bantu bashakira indamu nyine hejuru utuntu two duceri dukeya ukabeshya ugahimba nk'ubuntu kugira ngo urebwe ari ibintu by'ibinyoma hari reka ngushimire rero si byo ntekereza ko nyine abashakaga amakuru ubwo nyine ayo ntayo ntabwo biri ngombwa ngo dukore iminota 40 ubwo abashakaga amakuru ntekereza ko bayabonye ndagushimiye ukomeze kwihangana wagira ngo wapfushije ariko nyine komera si byo nanjye ndakomeye hanyuma reka nkomeze gushimira n'abantu bakoze subscribe kandi n'umuntu rwose wumva agashaka amakuru ya Rwema ntekereza ko iki kiganiro ntekereza gushyiraho caption kabisa iri butume umenya ko aya makuru yizewe hari igihe bafungura babona ari wowe badatu reka tuyigendere ariko ndagerageza mbahamagare mubwire ati namenye amakuru hanyuma rero reka dusoze ntekereza ko ibiganiro byacu ari nk'akagaruka ukomeze kugira ibihe byiza